Si umugabo ufite, chéri, kanguka. Ese chéri, ubona nagushaka wowe kuva mu kazi ntunyitaho? Chéri, wahindukiye. Umugabo wanjye bamubona abyibushye agira ngo izi inshingano z'urugo nta n'isoni. Chéri, kanguka. Chéri, kanguka. Bite? Chéri, wakangutse? Chéri, ndagushaka. Ndananiwe bantu, uzi ko. Chéri, ni ukuri ndagukumbuye. Reba igihe cyose gishize nta kintu na kimwe ukora. Ikibazo rero abagore mugira ni icyo. Niriwe hano nanone nta kintu wabonye cyo kurya, induru uzavuka naza nagiye kugishaka. Ah, chéri. Ukajya Wambabariye. Babarira. Mbese Nduhuke. Chéri, mu rugo nararyaga. Please, mu rugo nararyaga. Wararyaga se? Ngira itorero nanjye mbaze ndyame nduhuke. Njye naje Abantu. kuryama hano cyangwa no kurya. Ngwino uzuze inshingano zawe, ntabwo aribyo Umva byanzanye. se, hanyuma nibaze wumve. Ndakubwiye ngo ntabwo aribyo byanzanye. Wambabariye, tuzabikora ku Wakubona cyumweru. ugenda n'ikida gusa, nta kindi. Cyumweru nyine ntacyo, byihorere. Ah ah, ndabyanze. Reka nkubwize ukuri wa mugabo we, ndakurambiwe aho bigeze. Buri gihe niko uza uvuye mu kazi unaniwe. Cyane. Ndakurambiwe. Ose kantu Ah, ah, nkora. Ndavuze ngo byuka ukore ibi. Nyine banze wumva, ahantu nkora urahazi, igihe ngendera urakize, igihe mvura. Wamaze abandi bagabo nuko badakora. Ni ukuvuga ngo njye ntawe ndagira, rero kambaze ngushakire. Unshakire? Njye naje kurya hano cyangwa naje kurongorwa? Byuka ukore inshingano Umva nyine zawe. mubwire mu bébé, ubu ntabwo ukeneye kugera mu modoka nk'abandi bataha. Chéri, ndarambiwe aho Eh? bigeze, ndakurambiwe. Reka Mperuka nkore kurongorwa cyane. nawe ryari? Umva nyine nkubwire, ihangane, sibyo? Ihangane Chéri, kabisa. ntabwo nabyemera. Cyangwa Ah, ah, chéri, ndagushaka. Banza nyine wumve, oya, banza wumve. Chéri, basi. Jya muri douche, uva ubwire mu bébé, jya muri douche ukore amazi akonje, birahita bigenda. Urugo mbwira. Oya, mbabarira, nanjye nananiwe bana. Umva Chéri, ntabwo mbyemera. Umva ariko mo bébé, ngo basi wirira, umva se, umva nyine, umva. Chéri, ndumva. Oya, samana mara, ubu nzagira akazi ngira n'abagore. Reka mbe nirya, uragira ngo mbyuke ajye kwiryamira muri salon? Chéri, basi nyumva rimwe. None se mbara tugeze dute kabisa? Chéri, ndagushaka. Oya, njye ntabwo mbishaka kabisa, ihangane, ndananiwe, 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 winyambura ubusa, ndananiwe, kababara niryamire. Oya. None se mva nkubaza, urashaka iki? Eh? Chéri, ndashaka. Oya, njye ntabwo meze neza. Oya. Kandi uzi ko biriya bintu ni mu mutwe, ntabwo meze neza, baje tuze. Bivuze ngo wari amazi. Oya, ntabwo naguhaze, ku cyumweru hazaca uwambaye nareka ipeye ba ntabwo. Ntabwo. Oya, mbabarira abantu. Komana, chéri, ni ukuri nararambiwe. Aka kanya urabonnye. Kandebe chéri, kandebe. Shamana yanjye, ibyo nabyo. Chéri, ntabwo ujya unshaka. Habe. Nawe uri mu bantu bambangamira kabisa, ndaza ngira akazi ngiri wowe ubundi hari ikintu uba wabuze. Eh? Ese chéri, mbabara ubwiza, nk'ije ukaryama buri gihe, nta kintu na kimwe ushobora gukora. Njye naje iwawe Biriya kugira bintu ni ngo mu mutwe, ni ngende ukuvuga ngo none se gusa nta ubwo kindi. nkoze ubu niriwe aha ngaha, wabwiriwe, bavuga ngo wabwiriwe, nagera bwo muri Njye ikibazo. Basi nzabwirirwa, ariko wuzuze inshingano zawe. Mu rugo ntabwo naryaga. Dore ukagenda n'uruda, wamubona ari munini wagira ngo hari icyo ashoboye mu buriri. Ndabizi, ubwo urimo urashaka umwiyenzo, ndabamenyereye. Wamaze. Njye naje Ayo yawe kuza hano. nk'ay'ingona mbuza kwiryamira. Nta n'isoni, wakuntu ugenda gusa n'uruda runini. Kiragenda nta n'isoni. Ayiwe, ariko se bite byawe wowe? Ariko se man, aba bagore bibizi ko bigeze gute? Urashaka iki? Njye iyo nkubwiye ngo ugire ibyo ukora ukagenda, wumva nta n'isoni. Ubu ngubu ushaka umutimbura ngo bantu. Oya, ngenda kubwira, warangiza ukifata ukambara Njyewe ukagenda. ngiye. Ugiye he noneho? Ngiye gushaka amafaranga. Bimenye ko ufite undi mugore Nta hanze. wundi mugore ngira, man. None se kuki nkubwira ibyo gukora? None se kamubaze bundi, urashaka iki? Ndashaka iki? Icyo nshaka urakizi. Itondere, ni ukuvuga ngo ibyo ushaka uzayibona ku Ni cyumweru. ukubona gusa uzirika amapantaro. Ariko se bite ahubwo? Ubu hari ikintu kirimo. Ntusa waje utayibona. Wamaze. None yagiye ko nayibonaga. Ni ukuvuga ngo mugore mugore. Ndavuze ngo none wibeshye umubare. Ariko wemera ko ngukunda? Nkunda se unkunda iki? Nta kintu umarira. Ntuze ni paka buri gihe wundi. Paka buri gihe, njye nkusabye buri gihe uva mu kazi ukaza ukaryama, icyo uzi ni ukugona gusa. Ikosa nakoze nuko nashatse umugore ukiri muto nshaje. Wamaze noneho. Okay, noneho nzashaka abana batoya bari mu kazi. Abaki? Abana batoya nibyo ushaka? Abaki? Okay, ngagenda. Uzashaka abana batoya bari mu kazi. Kandi Nashatse igisaza. Kandi ubu ngubu nta kintu nzanye wazo. Wamaze, genda. Ndagiye wantore. Ubona ugenda gusa. Nta N'ikida ni ukurya gusa, nta kindi ushoboye. Ikibazo ni jyewe gushatse ukiri muto. Oya, genda. Nta n'isoni. Umugabo wanshatse ko kankunda nkaba mbona ntazi ibye, afite abandi bagore. Ibi ni ibiki koko? Ese naje gukora iki? Ukwezi kurashize umugabo wanjye ntashaka kundeba. Niba afite abandi bagore, ariko ni njye nawe. Kanze mpamagarisha wa musore. Oya, ngwino turabivugana ugeze hano, wumve utuje, amafaranga ndayafite. Reka nawe, iyo imitomo uri kuntera shani, urabizi ko nkukunda. So noneho rero nshaka ukuntu ngeraho mu minota mike, ibyo ushaka nyine turaza kodaringa ibyo kurya. Nta kibazo, n'umukozi yagiye gusura abafamiye babo nyine tu, yari yansabye kujya mu rugo iwabo muhagabo ushaka. Ubwo urumva ni njye nawe nyine, turaba twisanzuye. Shagira utebuke, ndagukumbuye. Chérie, nari nibagiwe telefone, ariko umupira se n'ubundi uri hano. None hano umuntu wanampamagaye wasanga ari ibya murama wanjye cyangwa ibyo akora agiye ku kazi. Ni ibiki ndimo ndumva mu nzu iwanjye? Chérie, fuck me, baby. Oh, baby. Oh, baby. Oh, baby, enjoy. Oh, baby. Wow. So sweet, baby. Oh, my God. Oh, Chouchou be, musohoka, nabyumvise ibyo wari urimo, nabyumvise, sohoka. Oh. Oh, baby. Oh. Chérie, urajya urekera umuryango nubatse kuko wafunguye. Wari uri kumwe n'abandi se? Oya, namwumvishe bantu, namwumvishe, nimusohokane muze ibyo wambonye. Mufungure nyirazambone, mugira vuba vuba musohokane. Sha, ibintu mukora nkoreye koko, ese mpakanira ngo nta bantu bari kumwe mu cyumba? Ngwino hano unsobanurire washyano. Ariko shamana yanjye, umuntu ashaka nabi, agasaza nabi, agapfa nabi. Wari uri mu biki ko naje ngasanga wafunze kandi utajya ufunga ku manywa? Sishyano, chérie, nari ndi mu biki se nyine? None se ko numva urimo uranika? Chérie, nari mvuye douche, nagombaga kujya mu Muki? Ariko kanone abagore mugira bose wari wenyine? Nari njyenyine nyine. Hari na data noneho ye. Mwiriwe. Makuru shani? Yewe shani, nawe uzanyiciye ejo niba mwari muri kumwe. Bose mumeze mutese? Shani, ndashima Imana. Sha, hari iwanjye nuko nibagiwe telefone ndi kwiga. Arimo aragera ariko ntabwo yayaye. Mumbabarire, ntabwo nari nabimenye. Ukeneye agake se n'abakorere? Nawe se ubu karuta akandi kakamera, urabona karimo ko Spécial. Amanyarwanda cyangwa amazungu binyoroheye, sinavuga ngo urya ngahise ko uri umusore. Wakoze ibikoroheye. Ari binyoroheye, ariko nuvuga ngo wambwira inuza kugira ngo bigire. Ndanuzi, urabona ntakigeze ko. Genda ukora atanaye. Nahamutse. Yewe sha, njye washatse nabi. Akarota kandi karakamira, gatwara gatwara ingoma mu menyo. Ikigende n'ubundi gukora inshingano byari byaramunaniye. N'ubundi ntugire ikibazo, aya mazu yose ni data aba yansigiye. Byose rero hano ni Ni ibyanjye. papa wawe? Yego, ni ibyanjye nawe. Bivuze ko abona karibu. Shira, mfite n'imodoka, ntuzagire ikibazo, byose ibyanjye byose ni ibyawe. Ubundi kiriya kintu ni icyenda gusa kandi. Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car.